uruganiriro kuri radiyo televiziyo y'ubwiyunge amahoro y'imana nshuti bakunze ba radiyo televiziyo ubwiyunge muri aka kanya muri kumwe n'angi rafasha keremansi fatanije na mugenzi wanjye ndi ku ndikumana ado muri sitidiyo turi kumwe n'umutumirwa wacu koroneli Mugisha gishya kirisitofu akaba agiye kutuganirira uburyo kagame agaragara mu mikorere ya ntikirisito kandi igihe cye kitaragera. mo koroneri mu muhango w'irahira ry'abadepite mu rwanda wabaye tariki ya cumi na kane ka na na makumyabiri na kane perezida kagame yerekanye ko arwanya umurimo w'imana aho ashaka kurwanya bikomeye aba yemera aho kagame ntiyaba ari gutebutsa ibya antikristo kandi itorero ry'imana ritarakurwa mu isi aho yahakanye bikomeye ko imana itagikorera mu bantu ndetse havuga ko abanyarwanda babyemera barindagiye ndetse ko ari abasazi urabivugaho hiye murakoze kumbaza iki kibazo cyiza nibyo tariki ya cumi na kane kanama ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane umuhango w'irahira ry'abadepite wabereye mu ngoro y'inteko ishinga amategeko uyobowe n'umwami w'u rwanda paul kagame yavuze ijambo rirerire aho yavuze ku ngingo zitandukanye nyuma y'ifungwa ry'ibihumbi by'insengero n'imisigiti mu rwanda kuko hari ibyo ubuyobozi bwasabye amadini n'amatoreri atandukanye kuba yujuje harimo ibigabanya urusaku mu nsengero imisarani igezweho amapavi imirindankuba n'ibindi perezida kagame akomoje kuri iryo fungwa ry'insengero n'imisigiti yigaragaje mu mayoberane yanti kirisito akoreramo muri iki gihe kuko itorero ry'imana ritarakurwa mu isi aho bigaragara ko ari kurwanya bikomeye umurimo w'imana harimo gufunga ibihumbi by'insengero z'imana kurwanya abakirisite bajya bavuga ko imana yabahaye ubutumwa bwayo gushinja bamwe mu bakozi b'imana gukora bizinesi bitwikiriye umurimo w'imana gutwara amaturo n'icyacumi by'imana gutegura inkiko zo kuburanisha abakozi b'imana n'ibindi kagame yibasiye abavuga ko imana yabahaye ubutumwa ndetse ko nibagira ubwo bamuha azaba abaza agihamya yuko ari imana yavuze koko yabwiye abanyarwanda ngo abo bavuga ko ari ibikoresho by'imana ko ari abantu nk'abandi ku ijwi ari iry'abantu ko nta mpamvu yo guhagacira ibyo bavuga yahise atuka abanyarwanda bemera ko imana ikorera mu bantu ko barindagiye ko ari abasazi ndetse abo ko agiye kubahagurukira akabafatira ibyemezo bikomeye yasetse cyane abamuhaye ubutumwa bamubwira ko kubwo kutubaha imana kwe bizakururira intambara abanyarwanda ariko kuko yizeye ingabo zikomeye avuga ko uzahirahira wese azamwivuna bikomeye ariko akirengagiza ukuntu umwami wa egiputa Farawo yarenganyije ubwoko bwa isirayeri mu kubakoresha uburetwa bukomeye nyuma y'uko Mose atumwa kuri we ngo arekure ubwo bwoko bw'imana bujye mu gihugu cy'isezerano nyuma y'uko Mose agera kwa farawo akamuha ubwo butumwa aho kugira ngo arekure ubwo bwoko ahubwo yarushijeho gukaza uburetwa arabapkinagaza bikomeye bibabaza imana cyane bituma yerekana ububasha n'ubushobozi bwayo aho imana yateje muri giputa ibyago bitandukanye ariko farawo akomeza kwinangira umutima yanga kure ubwo bwoko icyago cya cumi nicyo cyabaye rurangiza cyemeza Farawo ava ku izima arekure ubwo bwoko na kagame rero ategereze gato niba ashaka ko imana imwigaragariza azabibona kuko ntabwo ari bayari kandi icyubahiro cyayo ntizagihunde azabona neza ko abo yitaga abarindagiye babasazi bari batumwe nayo koko nk'uko farawe yamenye ko hariho imana nyuma y'uko imana iteje ibyo byago bitandukanye ariko nyuma y'icyago cya cumi aho imfura zose n'uburiza bw'amatungo byapfuye abona kuva ku izima n'undi mutegereze muzambwira kagame rero nareke gutebutsa ibya antikirito igihe kitaragera bitazamukururira ibyago kandi yaraburiwe ariko impamvu nyamukuru igaragara yakariya akajagari paul ari guteza ni ukubera kwiyumvamo ko iherezo rye ryegereje ntashaka ko abantu bahurira hamwe kuko uretse kwikanga ko mu nsengero abahateraniye bahabonera ubutumwa bw'imana bubamamiriza ko imana ije kuba kiziriya ye anikanga ko haba ari aho ukorera ibimeze nka za mitingi none se ntimwibuke akwiye mu kwiyamamaza kwe igihe yiteguraga yangirwa atora iherutse kuba ko yabwiye abaturage ngo bayimuteretsemo ngo ntibazayimusigemo none se ntimwumva ko yikanga ikimeze nka revurisiyo sosiyari imbere mu gihugu nyamara ararushywa n'ubusa kuko nta kibasha kurogoya umugambi w'imana nyuma y'ifungwa ry'insengero n'imisigiti by'amadini n’amatorero atandukanye mu rwanda abatazabona uko bavugurura no kuzuza ibisabwa kugira ngo bakomorerwe bityo babe bafungurirwa insengero ubwo amaherezo azaba yahe murakoze munyamakuru wa radiyo televiziyo ubwiyunge kumbaza iki kibazo nibyo nyuma y'uko insengero n'imisigiti bifunzwe n'ubuyobozi bw'igihugu amwe mu matorere n'amadini byatumije abatekinisiye b'i kigali kugira ngo babafashe wa gutegura uburyo ibisabwa jyakubahirizwa kugira ngo babe bakomorerwa kwifungurwa ifungurwa ry'insengero zabo babajije ba tekinisiye ibijyanye n'ibigabanye urusaku babamba ku muzenguruko w'inkuta z'urusengero imbere bababwiye ko byatwara amake miliyoni mirongo ine n'ebyiri z'amafaranga y'u rwanda naho amapavi agatwara miliyoni enye n'ibihumbi magana rindwi by'amafaranga y'u rwanda basanze ibyo bisabwa bitapfa kuboneka kuko kubona ayo mafaranga yose bitoroshye cyane ko n'ayo babonaga mu maturo na kimwe mu icumi mu gihe cy'amateraniro leta yashyizeho abagenda bayagabura bityo bagasigira ayo matorero icyo twakwita iyanga basanze rero ntacyo yabamarira mu gukora umurimo w'imana kagame rero yikomye abayobozi b’amatorero n'amadini atandukanye aho yabatunze agatoki avuga ko bikorera bizinesi bakitwikira umurimo w'imana ko abo ngabo agiye kujya agabana nabo ayo mafaranga ngo akajya ayafashisha abo baba bayavomyemo mbere y'uko bagezwa mu butabera ngo bakurikiranwe n'inkiko iyo ukoze isesengura usanga iyo ari ya minsi ya nyuma intumwa paul yavuze ko azaba ari ibihe bigoye cyane ku bizera imana nibyo byibi byadutse rero mu rwanda aho abasenga imana bakumirwa ku mugaragaro mu murimo w'imana urumva ko hagiye kujyaho n'itegeko ryo kugabura amaturo y'imana na kimwe mu icumi nubwo byari bisanzwe bikorwa ariko byari bitaraba itegeko ndetse nyuma y'ibyo hagashyirwaho n'inkiko zo kuburanisha abakozi b'imana soma mariko ibice cumi na bitatu umurongo wa cyenda uyu murongo uraburira abakristo ko nubwo bazarenganywa mu buryo bukomeye ndetse bagakubitirwa mu masinagogi bakabahagarika imbere y'abategeka n'abami ariko barahirwa ntibahagarare kigabo kuko imana zaba icyubahiro kagame rero nakataze mu kurenganya abakirito nk'uko umwami w'abaminero yabigenje ariko barahirwa ntibahagarare gitwari bakamera nka sa durakameshake na be aho bahamije ko batazubararira igishushanyo gikozwe mu izahabu cy'umwami n'ebuke cyari mu kibaya cya dura mu gihugu cy'i ba bagahitamo kujugunywa mu itanura ry'umuriro bata imana yacu izadukiza ariko naho itadukiza ntituzatandukira ngo twihakane imana yacu namwe mwe ba kirisito bo mu rwanda mwihangane kandi mukomere kuko iyo ari ya minsi ya nyuma igaragaza ihirima ry'iriya ngoma ngome aho kagame yisimbukuruza ashaka gukora imana mu jisho afunga insengero zayo abantuzi bakarenganywa ndetse n'amaturo na kimwe mu icumi akaba acyitwarira ndetse ateganya gukurubanira bamwe mu nkiko mukomere cyane kandi mushikame kuko imana mwiringiye itazabura kubatabara bityo ikakoze isoni abiringira imbaraga z'umubiri muri uwo muhango wirahira ry'abadepite mu rwanda kagame mu kwishongora gukabije hari icyo yavuze no ku ngabo ze ziri kurwana mu burasirazuba bwa kongo wabwira iki abadukurikiye ni byo muri uwo muhango perezida kagame nyuma yo kwandagaza abakozi b'imana yakomoje ku kibazo cy'umutekano muke ubarizwa mu burasirazuba bwa kongo aho yiyamaga abavuga ko ingabo z'u rwanda rdef zijya muri kongo nijoro zikagaruka ku manywa ananingura aba bavuga ko hari n'izigumayo muri make yavanye abantu mu rujijo aho yajyaga abyemera inkereramu cyangwa ko aradiyafu iri kurwana muri congo mu izina rya emu venituruwe ariko noneho yabwiye congo ko atazazikuramo batarangije ikibazo cya efudereri aho ayishinja yayishinja iyi intwaro n'imyitozo ya gisirikari nyamara akirengagiza uburyo efueri desi na yaradiyafu bafatanije inshuro zitabarika mu guhashya uwo mutwe ahora agira urwitwazo rwo guhungabanya umutekano wa kongo aho abakongomani batagira ingano bamaze kuhasiga ubuzima abandi gukurwa mu byabo n'intambara ndetse n'umutungo wa kamere wa kongo ugasahura muri ubwo bufatanye bw'ingabo zombi twavuga nka operasiyo yiswe umoja wetu yabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda hari n'indi yabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda u rwanda ntirwanyuzwe n'uburyo kongo yabafashije ahubwo inyiturano ibaye kwitwikira emu ya Baringa rukaba ruri kwisahurira rubesha ngo ruri guhiga fdr none se ikanyabayonga ikayina inyamirima n'ahandi hariyo iyiheye fdr bareke kujya bajyishisha akaba abasesenguzi bati u rwanda rwari kujya rubeshya ngo ruri guhiga fdr kuko fdr ruvuga yaramenyekanye aho guhinga iyo fdr ibavuga basanze ahubwo iyo fdr bakurikiranyeyo ari umutungo kamere wa kongo baba bari gusahura ko kagame yiko makongo n'amahanga ngo nibarandure urwo rwitwazo avuga ngo nibarangiza bamubwire ngo acyure ingabo ze ari ngo n'ayo mahanga avuga hari icyo batamukoreye koko reba abarwanya imunisiko na efuperi desi bacyuye kandi kagame arabyihamiriza none se hari uko batagize uretse ko nta uneza rubanda gusa ikibabaje cyane ahubwo abo bose bacyuwe byabaye kumuha za ramvoro kugira ngo abone ingabo zo gukoresha zizi kandi zimenyereye uduce twose bashaka two muri congo mu kugaruka muri ibyo bikorwa by'ubusuhuzi abatazi kagame we baramubarirwa ubwo se baba bemeza ko efaridesenamunisiko hari abarwanyi batabarika bacyuye mu rwanda bakarenga bakabaha izindi ntwaro koko iyo myitozo bavuga se yo bayihereweho ko efudereri yari yifitiye za santere densitirisiyo amashuri atandukanye ya gisirikare ni ukuvuga eso ese mu nacacaca kagame na rdef ye twara abatahuye bareke kujijisha abatabazi murakoze cyane utubatumzi ba radiyo televiziyo ubwiyunge mwarimu dukurikiye ntahadusoresha ikiganiro cyacu kuri mikoro mwari kumwe nanjye ndi kumana ado batanije na mugenzi wanjye irafasha keremance mugira ibihe byiza naho ubutaha umwanya w'ikiganiro kuri radiyo televiziyo ubwiyunge